Ibihe bya COVID ibintu by'ubuhakanyi inyigisho z'ubuhakanyi zaradutse cyane n'ubuhanuzi warabibonye ariko ibinyoma bwuzuye warabibonye ko muri imyaka ngibiri aribwo ibintu by'ubuhanuzi byaje byabaye mediatize cyane niyo ariko nabivuga ugasanga abantu ngo ntago bashaka kwikingiza kubera ubuhanuzi buvuga ibinyoma ababukurikira bapfa isaha ku yindi baranga kwikingiza ngo ni wa mubare wavuzwe ngo sisa sosa ni sisi nubundi urapfa tu ushatse wakwikingiza oya ntabwo ubuhanuzi ngiye mbwizera oya ntabwo mbwizera sinabwemera ngiyewe nemeranya nanjye ubwanjye ndetse kandi n'Imana yanjye icyo yakuvuzeho ni icyo ntaho kijya utakwikingiza nubundi abenshi bavuga ngo nutakwikingiza nuzapfa ngo nushaka wikingiza cyangwa surorera ariko tugomba kwikingiza kugira ngo turinde no kuaffecta abandi ubwo buhanuzi wapi pe sinya namba namba eh ahubwo ari wabimwe nari mwishi yarashe arambwira ngo Imana ikuntumyeho none se Imana ikuntumyeho ntabwo ngewe nzi yananiwe kunyibwirira yabonye ubutumwa itabumbwira ngo bungereho neza uri ntungane cyane ngende umunyamanyanga cyane ku buryo itaza straight cyangwa se igira izindi ziricishamo ngo ubimbwire ngo rwose mukozi w'Imana ngo reka tujyane neza ni nkaho mbwiye yakuntumye ngo uki rero ngo yambwiye ngo uragukunda ntibyo ndabizi ngiye kuguha abana nti kandi mbafite Okay. Nabana ndabafite. Ngoho yangu iguhaya abana ngo ushobora kuba ntuwavangiye n'uwahubwo. Ni ngiye mfite abana kandi bakuru ntagarwo nyibyara. Ni kandi kankubwiye ikintu utazi. Nabwo mbwiraho nkurambikeho ibiganza kuko ukeneye gusengerwa. Ni ngiyewe n'Imana yanjye turi connecte. Ntabwo binsa kugira ngo ngiye mu masinagogi ngiye mu misozi ngiye mu gusengera mu mazi kugira ngo nyumve. Ndicara n'aka kanya bunimo kuvugana nayo iranyiva kandi iransubiza. Ntitegereza gucisha mundi muntu ngo imbwire. Ntisaba kwiyiriza kugira ngo yumve amasengesho yanjye. Wayobye ahubwo bakubeshye ntabwo araha. Byarangiye gute se? Yese itabishwa telefone nk'umuntu uhamagaye byahe byo kajya unashyize data abaciyeho kuko namaze kumuvumbura aba yari umutubuzi. Kandi abo bantu baradutse. Yego. Abantu bitwararika kabisa. Ni nk'abapfumu buriya mupfumu kugira ngo agupfumurire neza yakurye neza uranze ukamubwira ibyawe byose. Unanyiza agatabihera. Yezereka twigendera n'agace k'ubuzima nizere ko meze neza naheri ya genzite urumva cyagiye nyine undirimbira ufetera mufetera byari biryoshye ariko maze gutandukana namwe nese ndwara bivuye ngo ntago nzongera kuva hafi yanyu ubuzima buri hano hafi of course ntago buri kure rwose buri around y'inshuti Reka twigendere rero n'agace twahariye ubuzima uyu munsi udufite iki vava aha uyu munsi abandi vava mama Vestine mama Isabelle iza nuko yose yitaba byose ndayitaba mama Isabelle mama Prince mama Mutoni Prince yarakize Prince yarakize hanyuma rero Merry Christmas ntabwo ngeze mbona kanye ko kubifuriza Noheli nziza Noheli nziza muvunyi Noheli nziza nawe wa furawe ndetse nabandi bateza amatwi ikiganiro abakunzi ba City Radio abakunzi ba Dash Dash TV cyane cyane bare ya abroad abantu batugana muri Evergreen Clinic Merry Christmas to my mother kuri mama wanjye nkunda cyane ateza amatwi yasu yaje kuntetesha musize mu rugamo gutonora ibitonore arambwira tuze kuza kunsuhuza ndamwira nti rwagaciro cyane umubyeyi ubahwe Noheli nziza kuri Mutoni Florence Kaitesi mami Prince Isabel Elizabeth Gratier ndetse nabandi benshi grace Nabandi umva boni benshi Naomi
ni benshi cyane. Ya, uyu munsi turaganira ku ndwara zikunda gufata urungano rw'inkari, ni ukuvuga zifata impyiko, uruhago ndetse n'umuyoboro ugeze inkari hanze. Icyo bakunda kwita infection urinaire cyangwa se infection vaginale. Ni indwara zikunda kwihisha, hanyuma zanagaragaza ibimenyetso zazamura umutwe umuntu ntamenye ati indwara se iturutse na nyitewe n'iki. Ariko zikunda guterwa cyane n'abantu bakunda guca abandi inyuma, ukabura umugabo ugaca inyuma umudamu wawe ntwikingire, then ukaryama n'umuntu ufite ubwo bwandu, izo ndiriri cyangwa se bakteri, hanyuma zikiberaho ngo zikagenda zangiza iyo muyoboro icamo inkari cyangwa se umwanda, bikazageraho umudamu, abadamu ubundi cyangwa se igitsina gore, abakobwa abadamu nibo bakunda kugaragaza ibyo bimenyetso by'ama infection kare kurusha abagabo. Ku bagabo bo bikunda kwihisha. Kwihisha kw'indwara nibyo bibi rero, kuko ijya kugaragara yaramaze kwangiza. Kukwangiza. Ariko rero ku muntu igaragaye vuba biba byoroshye, iyo umaze kubimenya ukamenya ati indwara nte niyi, no kwivuza biba byoroshye. Umwanda izi toilettes za siège twicaraho bitewe n'imiterere yacu y'umubiri, kuri Imana yaturemye hasi harara ku bakobwa, ku bagore harasi hararangaye, ni ukuvuga ngo ujye kwihagarika muri toilette ifite umwanda, inkari zigashibura wa mwanda za bacteries zikajya ku gitsina tayari. Abantu batagira isuku y'imyenda y'imbere, abantu batamenyere kwitawaza agakoresha amapapier hygienique bakabikora nabi, cyangwa se bagakoresha ibiziranyenzi bimwe mu cyaro bakoresha abantu bakoresha ibiziranyenzi. Ndabasuhuje kutigira isuku hariya. Mwana urunya Kigali niba utarigeze biheshe, niba utageze biheshe ikiziranyenzi ni kimwe bakoramo umuheha tunywesha mu gikatsi cyangwa se ahandi, bya bibaye ibyabyo byitwa ibiziranyenzi biranuka cyane, nibyo we mu cyaro bakoresha. Nabyo bishobora gutera yego ushobora gutera infection. Ibyo nibyo byatsi cyane, ko ukivanye mu murima nta suku wagikoreye, cyangwa ukivanye mu gihuru uragikoresheje kandi ubishyize hasi. So infection ntabwo zabura, ndiyo zina, oya ndiyo zina ryacyo rya Kinyarwanda. Cyangwa abantu bakoresha badakoresha uburyo bwa cockroach. Yes, cockroach inyenzi ari cyo inyenzi n'umuntu. Aha, ibyo bintu byihanganira ibihe byose by'ubuzima. Exactly, bivuga ibihe ahantu hari hose byahawe ubukonje birasurvivinga, ubushyuhe bigasurvivinga. Uriya ni kinyenzi n'icyahabura. Yego, ni kimwe n'isazi. N'isazi nayo nuko. Ya n'isazi. Yego, yego. Ahubwo bajya bavuga ngo buryo ufashe n'imbyiro ukazishyira ahantu ngo zishobora kuvamo ikinyenzi. Sha, umushakashatsi rero komeza kore research, nicyo tukwemerera. Hanyuma ibimenyetso bikunda kugaragara ko umuntu afite ibibazo by'ama infection urinaire cyangwa se vaginale, harimo uburyaryate mu gitsina, umudama kuva yakwishimagura ku gitsina inyuma. Abigenza ate nyine, urabona hari igihe ajya kwa muganga bakamuha imiti yo gucisha hasi, niyo bakunze gutanga cyane za ginodactare cyangwa se za porginax. Nyuma rero umuntu akibaza kuki nakoresheje imiti kandi ibihenze, kuki ntakira. Impamvu ni uko urwaye infection n'uwo mwashakanye arayirwaye, kuko rero utangiye kugaragaza ibimenyetso ako kanya wigize nk'aho ari ufite ibibazo gusa ariko n'uwo mwashakanye. So niba ugiye kwa muganga ugahabwa imiti wenyine, wamara kuyinywa igakemura cya kibazo, ukongera still ukabona n'uwo mwashakanye akongera akakwanduza, uzahura ku miti. Exactly. Ibindi bimenyetso ni ibihe? Nabwo kuri hariya mu gitsina ubare bukabije bwari ahantu hagatiramo n'imisonga, kumva wokera ushaka kwihagarika, ukumva uruhago ruruzuye nk'umuntu ushaka kwihagarika cyane, ariko wajya kwihagarika tukaza rudutonyanga ugasanga ni nk'agatonyanga kamwe nka tubirure kuye, ariko turi heavy turemereye cyane nk'umuntu wagiye guturuka uruhago. Ni ukuvuga ngo izi ndiriri cyangwa se bacteries zamaze kwangiza ya miyoboro, zanzira zicamo inkari, birababaza cyane. Mu gihe cy'imibonano rero abashakanye, umudamu arakomereka acika ibisebe, kuko abashaka gushima rimwe na rimwe agashyiramo intoki cyangwa se akoresha inzara hagacika ibisebe, kujya kunyaruka babara, ukikanira nk'aho biturutse kure, umva biziturutse kure kandi nta n'ikintu kidasanzwe kirimo, ndetse n'ibindi bimenyetso ni ukubyimba kwa bimwe mu bice by'imyanya y'ibanga by'inyuma.
kuko urumva aho izindirisi ziri imbere zirangiza nimbi cyane so muri vagne turazivura cyane amafixe turavura ikindi niba uri umudamu atangiye kugaragaza ibyo bimenyetso uri umugabo w'ibikerenza nawe ivuze nutivuza araza yivuze wenyine uwo bizahaza cyane numudamu ariko numugabo nawe utangiye kugaragaza imyetso arashengwe kuko imihe ijyana amaraso cyangwa se yajyana amaraso mu gitsina irabyimba akumva yashima ku mutwe y'igitsina cyangwa se akumva abonye nk'ikintu cyajyamo inda nicyo yagi scratching cyangwa gishimamo imbere muri ya miheha ishami nkari aba yumva yokerwamo indani nawe ababangamiwe cyane umugabo nawe yumvise ikimenyetso yego n'abasore n'abasore kwivuza neza nuko bajyana bombi ya ni byiza kujyana bombi ko bazana ibimenyetso n'uko yego cyane kuko twabikije ko burya ni nk'umutezi cyangwa se preno umudamu umugabo ashaka kugaragaza ibimenyetso vuba umugore bigatinda kugaragara ari indwara rezo itinda kwigaragaza ibimenyetso ariko niba mugenzi wawe umuswa mwa munana nta kwikingira akaba agaragaje ibimenyetso reka kubikerenza kuko uko bigenda byisha niko bigenda byangiza reka tubwiye ko hano umuntu ukumvise none nangaha akaba afite icyo kibazo yaje hariya muri Evergreen umukoreri yaje muri Evergreen icyambere turamusuzuma hanyuma kandi tukamushyira kuri Evergreen twabasobanuye ko Evergreen ni umutumwa uturwara twinshi wifitiyemo ubwawo na utazi tugakiriramo hari umuntu uzakaza aje kwivuza ikibazo cya premature ejaculation cyo kurangiza vuba cyangwa se ntiyongeze ariko afite ibindi bibazo hashira iminsi akagira kambwira ati wa muti mwampaye burya ntabwo wamvu ikibazo cyo kureka kwikinisha gusa ntabwo wamvu ikibazo cyo kurangiza vuba ntabwo wamvu ikibazo cyo gucika intege ahubwo sinasinziraga sige nsinzira sinagira agapeti nsige nyigira naragugaraga bisige bigenda neza nagiye ikibazo cya constipation byahise bikemuka nabaga umugongo uhagana hasi byarakemutse nacikaga intege byato ntato ibyo byose byarakize ahubwo akibaza ati nigute ngiye ibi ntabyivuje nkaba narakiriye mu nuko ari umuti ukuranye ubuhanga kandi ubasha gukora kuturwa duto duto abantu batabasha kumenya buriya uyu mushimiste ajya akora Evergreen ngira ngo ahere muri Afrika kuko ntabwo muri Afrika abantu usanga bakangukira bitabira gukora genome check up kwipimisha ya umubiri wose ngutungura abantu ijana kaho biruti ni ryari muheruka gukora isuzuma ry'umubiri wose ni bake uzi impamvu ari bake buriya nge ndi prof usangamo muri abijana se nk'abagire kwijana babari 10 kwijana babarimo oya 10 kwijana nabo ntabwo babona kuko baheruka ubundi gusuzuma umubiri wose ubundi buri mezi atatu agakwiye kugerageza byibuze nka gatatu mu mwaka turi busy dushaka amafaranga bikaba na kabiri mu mwaka cyangwa rimwe umva dashimu turi busy twirukanka ku mafaranga tukibagirwa ko igituma tuyabona ari uyu mubiri nkunda kuvuga ngo abantu dutakaza ubuzima dushaka amafaranga bikarangira twongeye gutakaza yandi yose twakoreye dushaka kugarura ubuzima bitagishobotse thank you so much bitagishobotse Abanyafrika rya dushakwa ngo tujye kwa muganga ariko bagutwaye mu mbangukira gutabara. Ibamo indwara nyinshi ziduhitana. Exactly. Dufatiranwa nazo zaraturenze. Zaraturenze. Icyo gihe umuganga yanakuvura ugatangira uti ntago wamvuye neza ngo nkire. Reka gire n'icyo vuga ku bantu bajya kurikira ibiganiro dukorana kuri dash dash tv. Hanyuma ugasanga akavuga ngo naje gutwara Puffmax ngo ntago yisinyiza ku kanya. Ngo nanubi ntibirakunda kandi noneho ugasanga ni kibazo yari konesho yakiri mutoya aragikurana ageze imyaka 33-40 reba imyaka yose uciyeho 33 cyangwa 40 ni kandi yakibonye akiri mutoya ntakiringeza bikoraho ndasabite n'ubushobozi buke cyangwa se bitewe nuko atigeze amenya ko imiti ibaho hanyuma umunsi wa none ni handi ushobora no kuza kwivuza urwara ubwari rwamaze kukurenga ugasanga n'imiti ntago iresponse ku burwayi vuba bitewe nuko ibice byinshi by'umubiri byarangiza niba ari imisembu ugasanga yarashize niki yakora nk'umuntu ni byiza kwikurikira naka kanya n'abateze amatwi ikiganiro bamenye ko ni byiza kwikurikira n'icyo cyose ubonye ikintu kidasanzwe ku mubiri wawe reka gutegereza ngo uzakwivuza ruko bagutwaye mu maboko kuko hajye ushaka gukina kwivuza uburwayi bwararengeye bwarafashe n'ibindi bice by'umubiri nta kintu umuntu yabikoraho nibyo
kuburyo inzira zose wanyura mu bigerageza. Yego. Ya ikindi kandi niba ugerage ushe kwivuza kuko niba ugiye kwa muganga akaguha kwa rateme n'urugero rwa malaria nti responding ku rwaye bwawe na gucika intege cyangwa se ngo shouting uvuga ati mu ruganga ni fake ntabwo avura ahubwo gerageyo bakoreshe plan B plan A yo yanze plan B gye cyose irakora barebe kuki yambiti itakoze ku burwayi ntacyo yakoze ku burwayi ni kuvuga ngo harimo ikindi kibazo kirenge cyakindi icyo gihe barongera bakagusuzuma yego bakaguhindurira umuti bakagureza umuti wundi ariko rero harimo abantu barengera bagakabya niba urwaye ivuze niba ufite ikibazo cya masturbation irakurembeje reka kurangiriza uyu mwaka ngutangira undi ukiri mbata iyo kwikinisha buriya spiritual bajya bava ko abantu bikinisha baba basambana n'abazimu cyane ko umuntu kura no umuntu ubutazi spiritual ya mu buryo bw'imyemerere niba ariko nabi yego no buryo bw'imyemerere so ikintu cyose rero nakikubangamiye witinya gutera intambwe bgaro witinya gutera intambwe ngo wivuze burashima abantu bakunda ubuzima bwabo yarwa ari umutwe akavuga ati no uyu mutwe kabiri gatatu utuma ntasinzira nafashe painkiller zose biranga reka ndebe igitero uyu mutwe agatera intambwe nandi uvuga ngo ya ngo ntago birakomera ngo niba ngifite imbaraga zo kubasha kujya mu kazi ngo ntabwo ari cyane buriya nzakira ya burya nibyo ndinkunda kuvuga ngo umubiri wacu uravuga buri kibazo kijya kukuremye hari bimenyetso umubiri wagaragaje tukabyignoringa ukagira ugenda ubyikandi ukirengagije rimwe umubiri utakaza bwa bushobozi bwo kukumenyesha exactly ukarikira ku byihorera waragerageje nta kintu ushaka gukora aya nuko bimeze ngo kwihorera kugeza igihe nyine biba bitagishobotse ariko byakira ya reka rero ubwo abantu bafite ikibazo cy'ama infection ama infection kujya mu mihango ikabababaza biterwa no guhindagurika ubu none ikirere kiranduye tashimo abantu benshi batibazo bibicurane barimo gufungana agakora kato na hato gucika intege ku mubiri munakibaza ati ni biki batese ni covid nuko nuko kiranduye abantu uvuye na Kigali gatoya ukajyamo mu ntara countryside mu gatoya yego uhita wumva umwuka aho uguteri buburiya buzima uratandukanye none utekereza ubuzima ubamo buri munsi uhumeka umwuka umwe stage biratandukanye naho mbese turako naho turamara amabuye so abantu bafite ibyo bibazo ucika intege ku mubiri ku gitsina urabyikumva umuri wawe uri febre ntambara gufite kandi ntabwo uri gusanzwe gutera akabaro ibyo ntabwo ukikurimo uri umudamu uri umukobwa ntabwo ukiyumvamo rwose icyo gikorwa kandi nicyo cyubaka muri evagrin turagufasha reka gutinya tera intambwe kandi harimo abantu disi badushyira mu gatebo kamwe n'abandi bumva ugasanga bajyava ngo akirigizwe na benshi ntamenye uwamusekeje abantu ugasanga abantu bose wumva bamamaze rye n'urukanyirayo wajyayo n'urugero ntibagukemura ikibazo noneho wakumva n'uwundi ukavuga ati ah bose ni bamwe kandi mu bantu bose harimo abantu bose bakugirira neza n'abakugirira nabi yego yarije rero uhura n'umubi ugatekereza ko abantu bose ariko bameze niyo mpamvu rero abantu bakwiye kugiramo ubushishozi bukomeye uretse evergreen hari n'izindi products dufite puffmax dufite puffmax yongengano y'igitsina tuvana mu gihugu cy'Ubuhinde dufite tila nayo ngengano y'igitsina ariko ikora bitandukanye tira nayo iyo ngengano y'igitsina igatuma gikomera harimo testosterone ihagije tugira viti hair remover ivanaho imisatsi yose utifuza ku mubiri yabo yo mu majyepfo n'amajyaruguru niburengera bwaryo ari umuntu amaga mu gitondo arimo ngo ho sarambwira ngo ufite ikibazo ngo umugabanye ngo afite ngo imisatsi myinshi yo mu kabuno Auguste yajye kari ibwo tamasimbe atirambangamira yivuga ngo majyana ngo no bayepfo ati yabaye nka dread Iyo yo za yugutse amajyana ngo namajyepfo urasize ari muri kirasu ndibwo tamasimbe tavuga nimo kabya uko nigeje iyo mukabuno yo ndayikizwa ni
No, I remember coming to come finally, Kobia, yes, a discussion. I'm going to go to Makumugi, Akazuna, Magato, and you mark Kareba, how many Chibazo. Oh, how can I go on a VT equipped? Well, no Gago Makuzahi, Nugashaka, Nakupaku Pachanga say, Mumukaska, you cut his old dread, the Zimukabunus Kubanga. I call you such a shed, Dashim. Umba, he made my day. Okay. Ah, umba. Buri munsi. Usukuse kukarira. Hanyuma rero tukavuga rero n'abadamu bafite ibibazo byo kugabanuka k'ubushake nini biterwa n'imindagurikire n'imikorere y'umubiri w'umugore nkavuga nk'indwara z'umutima zinyuranye izibasira imiyoboro y'amaraso impanuka zangiza urutirigongo indwara z'umwijima n'impyiko ndetse n'imwe mu miti imwe n'imwe kuboneza urubyaro dukoresha nayo ubwayo ishobora kubangamira imisemburo igatuma umudamu abura ubushake kandi yarameze neza. So abasobanuye kandi dufite n'imiti yongera intanga abantu bafite ikibazo cya rosperma count intanga zifite imbaraga ganye abantu bafite basorosoro duke twutuzi two nta musaruro twatanga mu kubyara nabo turabafasha dukora ku gisozi hehe what about gisozi munsi murenge wa gisozi gukapa kamagana n'ibintu n'agatanda. Oh, love you so much Dashim. Umva, you amazed me every day. Umva, urashimishije. Ngo se waba mu nzu y'ibitabo kabuzwa n'iki kugira ubwonko buzima. Ibyo burya ubwonko ni umukaya, iyo utawukoresha cyane, uragimba niba ariko nabivuga. Ariko iyo ukoresha, uracyara. Urakarishya, urimo kuburyaza. Mirongo irindwi. Etaje uhingukiraho isize amange y'umutuku na gri, naho ngo dukorera nta handi mu gihugu dukorera. Dukora iminsi yose igize icyumweru. Hanyuma ku bindi bisobanuro ni 07 06 85 66 82 30 07 08 85 66 82 30 Suramo twumve Dashi 06 86 82 30 Tukagira na 07 08 84 74 72 12 isubiremo 07 08 84 72 12 iyo iranoroshye cyane 07 08 84 72 12 iyo niyo nimero rero hari abantu rero kuri WhatsApp bari kukurega yuko utabasubiza kuri WhatsApp iyo bakwandikiye ndabasubiza iyo nimero ndi kubaha kuri WhatsApp kuri YouTube ndabasubiza mama babwire rwose babwire barimo barakureba. Oya nukuvuga ngo ushobora kubona ko banyandikiye bitinze ariko aho ngerewe ndabasubiza. Oh. Ya kuko ntago tuba tworeye to dufite abantu bayishye afite ibazo twakira. Ndabasubiza. Ya nimero ugitanga ndabasubiza. Nuwo natinze gusubiza. I'm so sorry mujye munyihanganye ntago ari kubanga. Ya bibaho. Kandi Merry Christmas and Happy New Year. Urakoze rero vava ubwo kwa gatano dushyira akadomo ku kiganiro cy'umwaka reka umwaka uzaba tuwushyizeho akadomo dutangira na 2022 ariko ntabwo wagiye mutaduhayemo ijambo ryahindura ubuzima urabizi ko buri munsi tuba tukwizeye rwose dusigira akantu. Thank you. Ijambo ryahindura ubuzima ashaka kubabwira uyu munsi niba ushaka ko umuntu akubera marayika banza umubere ijuru kuko nta marayika utaha ikuzimu. Niba ushaka ko umuntu akubera marayika banza umubere ijuru kuko nta marayika utaha ikuzimu bishatse kuvuga ngo urashaka ko nkorera ibyiza gusa
mbumutagatifu send kandi na ubwawe wowe ahubwo ntacyo nakimukora na wowe uri wambere ikuzimu kubi bera marayika ntago bishoboka nta mari kutayikuzimu Dona impamba abantu bamwe na bamwe babera abanda badayimoni nuko bababeretse nuko bababereye ikuzimu nta mbuto baberera nge wowe uri urumurokore nange ndumurokore ariko ntambutunyerera kandi niwe watumye nza mu murongo mwiza bitewe n'imico myiza nabona gufite none tumaze kubana ahubwo abaye mu bibirenza nkavuga nise imana nakurikiye kandi nkugende yo mbona ko inzira watangiye nange yambera nziza ahubwo umo kumbera mu bibirenze bikarangira nange ncitse intege nuko bimeze wikwifuza ko umuntu akubera marayika mugihe nawe utari marayika ahubwo wamubereye mu bibirenze kandi nukaje wisanisha na mushaka kuba uko dashima bayeho ngo cyangwa se ngo ahageze ntabwo uzurugendo yaciyemo kugira ngo ibafite abigereho ya abantu benshi batekereza ku nsinzi ufite birengagije imvune zose wanyuzemo kugira ngo ugereho they have no idea what your journey was all about ntabwo bazinzira waciyemo uzurugendo vesti nanyuzemo kugira ngo none angaha abari gufasha abantu muri buno buryo bashobora kubona rero insinzi bakavuga bati bagacira urubanza insinzi yawe birengagije urugendo wanyuze ntago baruzi ninge n'imana yanjye kandi cy'abandi bagutekerezaho ntabwo bikureba it's none of their business uko yes kuko urumva barakugenda ubaye hute niki ubuzima ubaye is none of their business nibakureke kandi abongeza ukavuga ngo bishyire mu kinyarwanda make peace with your past so it doesn't spoil your present make peace with your past so it doesn't spoil your present nakuvuga ntugatume ahise hawe hangiza none nakuvuga reka ahise hawe wowe wiba muhahize kubera ko nuba muhahize ibyo ahahize nibyangize none make a peace yego ahahise nyine hareke ake agende ubundi byarangiye nta kintu wabihinduraho ahubwo hahesha amahoro kugira ngo atangiza none hawe so hanyuma rero Isabella aragukunda cyane arambwiye ati mama nanjye ndimo kukumva my precious daughter my gift we ni imfura yanjye yego hanyuma nambabazi Hoziana Bunan Simon Yam detective Merry Christmas and Happy New Year kandi mwakoze kunyakira nawe wakoze cyane rwose